Umuvugo burya nawe nturi shyashya wahimbwe na Emile Niyomutabazi. Muri Matayo 7 batubuza guca imanza n'uwa 70 aba akigira ingenza. Uzi burya iyo uhagurutse bakuvugaga neza igitabo kiracurikwa bigahinduka ibindi. N'umwe w'inshuti yawe imukeka y'amagara igushakira ifuni ubwo abandi imijyojyo. Ndakubujije cyane kugirira icyizere kuko burya nawe ubwawe haba ubwo wiha rubanda ugira ngo uritaka, waba utarora ingingo zuje umubiri wabo bakakuryanira inzara, bakanakora n'ibindi byinshi byo kukunenga wowe ugira ngo urashyenga, bagacana n'amasiri bakoresha izo ngingo zuje umubiri wabo. Ubwo urubanza rugasomwa wicaye uri mu ryerye utazi ikijya mbere, wa mugani wa yanga. Burya iyo ngenda ndora imbere mba ndimo ndora henshi ndetse n'inyuma yanjye ntaretse iyo ku mpande, mu ijuru no mu kuzimu naho simpashira amakenga. Ujye undeba uko ushaka kunterekera amaso, mba ndora ibinogoye kuko ubu nabuze n'umwe ngirira icyizere kuko mbifitemo uburambe. Nagerageje benshi mburamo n'uwa kirazira. Njye nasanze aho kuvuga wakwibera nk'ikiragi kuko nsanga uru rurimi rutunaniye gucunga. Ibyo wigira byose ukaza usekera bose, utuma nibaza byinshi. Iyo ndoye umutwe wawe umusatsi ari uruyenzi, impanga ari imikingo, amatama yaratendeye, utaragira inama yakosora ibintu, yakosora ibyawe ngo ubone kuyigira abagukekaho kugira ubunararibonye. Njye nakugira inama ukibwiriza ntavuze, ukampa ku izo note zica umufuka wawe. Ntukicara neza wahese urutirigongo, uzarwara ubuhetame, icyo uzira ubwo uracyumva. Nugira ngo ndabeshya dore reba iyo ku mpande, imifuka ihora ibyimbye, uboshye inkono y'itabi ahandi ari ibicwira. Wenda ubu bwo ndashyenga ariko ni ukuri rwose. Ibyo navugaga mu kanya ntubyime agaciro ngo unabiburire akanya. Bitekerezeho neza, guhora dushishoza si mbere yo gusaba ijambo, ni mbere ya buri jambo rirenze uyu munwa wacu. Mbere yo kuba inkuru jya ureba ingaruka zayo, urebe akamaro kayo. Burya kuvuga ibyo ubonye ni nko kwihagarika hose, kwituma mu gisambu n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Reka mpinire ahangaha simbe mbwiye intumva, wikorera analize bajye bavuga ko wize.